reka mbisubiremo hari imiti bita ngo ni karumi yo gukaruma uburibwe uriya muti nuwo gukaruma uburibwe ariko ntago ari uvura indwara abantu benshi abavuga butumwa bamwe na bamwe usanga bateye abakristo karumi ariko mu byukuri batabavuye indwara ugasanga icyo babashyizemo ni nko kubatera ikinyi iteka iryari ryo ryose ikinyi yo kikuvuyemo nubundi bwa buribwe burongera bukagaruka nubundi ya ndwara ntaho yagiye irakomeza igakura niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu yaje yabwirije wahura n'umuntu ati byari bimeze gute ku rusengero ati twafashijwe wafashijwe n'iki wahora n'iki twafashijwe hari hari amavuta hari hari umuvugabutumwa nyine ni iki cyabafashije ukajya kumva umuntu ntiyafashijwe kubera iki yarari mu kinya ariko nanone nibyo abantu bashaka abantu bashaka ko babatera ikinya uzi iyo mukubitanye n'umwigisho w'ijambo ry'Imana uzi gukanda icyaha neza usanga mu rusengero bameze ngo abantu barimo basinzira ubutumwa mfite burakomeye gusa nanone hahirwa ubwumva yarangiza agakora icyo Imana imutegetse kuko impamvu yo kuba Imana ibitanze ubu butumwa aba ari ukugira ngo abantu bahindukire iyi mesaje njya kuyizana nabanjije no gutekereza ndavuga nti iki kintu kigiye gutuma amatwi y'abantu bayumva mwinjereri ni igiki ibihe bigiye kuza muri uku kwezi kwa gatandatu birenze ibyo mwumvishije n'amatwi yanyu ibihe bigiye kuza muri uku kwezi kwa gatandatu bigiye gutuma umwana ahindukirana umubyeyi nakwe si no kumuhindukirana gusa ahubwo umwana azabona umubyeyi ntacyo akivuze ibihe tugiyemo by'ukwezi kwa gatandatu ni ibihe wewe ubwawe uzajya urebesha amaso ukabona isi yakubanye ntoya mu kwezi kwa gatandatu ni urugero ngiye gutanga ntago ari mesaje yo mu kwezi kwa gatandatu mu gihugu hacitse igikuba kubera Theogene umwaka ushize yaba umunyacyaro reka nongere mbigusubiriremo umva amakuru nkuzaniye satani yahereye mu kwezi kwa mbere yiha intego y'uko mu kwezi kwa gatandatu hari ibyo agomba kuzaba agezeho ukwezi kwa gatandatu tugiye kwinjiramo ni ukwezi uzajya ku isoko ugatinda kugerayo ukwezi kwa gatandatu tugiye kwinjiramo kubera ibyo muzumva n'ibyo muzabona bamwe amapantaro muzahindura intoboro yesi reka nanjye mbasuhuza mwese abadukurikiye ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu turagushimiye aho waba udukurikiye uherere hose ushobora kuba udukurikiye hano mu rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u rwanda dufite inshuti nyinshi cyane mu bihugu bitandukanye mwese reka tubifurize kugubwa neza amahoro ya nyagasani abane namwe dufite inshuti nyinshi yaba hano mu rwanda cyangwa se mu burundi ndetse no muri diaspora mwese reka ni ukuri mbifurize kugubwa neza kuri kamera turi kumwe na ngoboka miriyamu yarakuririmbye na dawidi yarakuririmbye nanjye mana nzahora nkuririmba miriyamu rwose ngo yabonye bamaze kwambuka inyanja itukura ahita acinya umudiho atera imbyino avuna umugara ahimbaza imana ibambukije inyanja itukura kandi ni igitangaza imana yari ikoze kuko babonaga ko nta nzira n'imwe ihari inyuma hari hari ingabo za farawo imbere hari inyanja itukura iruhande rwari imisozi kuyizamuka bitaboroheye babona nta nzira n'imwe rero imana yo kabyara yo gaheka ibirahagobotse babonye rero bambutse inyanja itukura miriyamu yumva bimwuzuye umutima yumva aranezerewe aravuga ati urumva reka byababereye n'ikindi byababereye igitangaza kwambuka inyanja itukura umwisirayeli wa nyuma yamara kuvamo ewa ni umunyegiputa wa nyuma yikandagiyemo amazi akongera agatera ubundi njya mbwira abantu imana igira inzira ziriviyerije uri kumva icishamo abantu bayo yarangiza kandi ntihagire undi muntu yemerewe ko azinyuramo akaba ari iz'uwo muntu ewana akaba ari izawe gusa cyane rwose ntihagire undi muntu ukaba isi iyo nzira wayica ubundi nicyo gisobanuro cy'inzira y'imana n'ushatse kukwigana ngo ayicemo akayigwamo ntabwo byamuhira nibyo byabaye ku banyegiputa nyine urumva bashatse kwigana abanyisirayeli bati tubonye inzira mu mazi reka tugende
barebye babona ni inzira nk'izindi zose babona ni inzira isanzwe babona abandi bazinyuzemo baravuga ati natwe turabakurikira kandi nibamenye ko inzira y'umunyabugingo atari yo nzira y'umunyabyaha kandi niko kuri urumva rero amugani wawe hari inzira iba yaragenewe umuntu runaka undi yayicamo rwose bikaba ibibazo niko bimeze ngo bakaba handi se umeze gute ndaho ndashima Imana ariko uracyavuga ubutumwa cyangwa warabiretse ku gihe kigeze ngo mbuvuge igihe ko kigeze ngo mbuvuge mfite icyambere mfite ibihamya binyemerera kuvuga ubutumwa ubwo muri make mfite ubuhamya icya kabiri ndi mu bihe byiza byo gusenga ubwo binyemerera guhabwa umwuka wera nkabasha kuvuga ubutumwa icya gatatu Imana rwose yangiriye neza impa ku ijambo ubutumwa ndacyabukomeje ijambo rarigira burya ndabwiriza neza cyane cyane pe ngo bukanirihe ijambo ryari gufasha okay ku giti cyanjye ijambo rimfashije umunsi ntabwo ariryo rimfashije bitewe n'igihe ndimo icyo ni kimwe cyangwa se iri kumfasha nonaha ushobora gusanga atari ryo riri kumfasha ku mugoroba bitewe n'abo ngiye kubwiriza ubu ngubu nshobora kuza kano kanya ijambo ngiye kubabwiriza najya ahandi umwuka ntaba ari ryampa ngo mbwirize ubwo rero biterwa n'iryari ryo icyakora cyo hari irijya rimba ku mutima nkunda ni ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ni ijambo rivuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzabwira data nawe abaho undi mufasha wo kubana namwe yavuga ngo si byiza ko abisi bamuhabwa kuko batamurora ariko mwebwe wo muramurora kuko abana namwe hanyuma irindi jambo nanone rimfasha kwa isaba meshi nacyo yatubwiye ni ijambo nanone riri mu nzandiko za Yohana yanditse yavuga ngo bakundwa turi abana b'Imana uko tuzamera ntabwo kwari kwerekanwa ariko icyo tuzi cyo niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba ukwa rero kuba ndi umwana w'Imana ni ijambo rimfasha Bibiliya umaze kuyisoma kangahe Bibiliya nayisomye inshuro imwe ariko ntabwo ari umunsi umwe narayisomye ndayirangiza yego nibyo nshaka kumenya yego ndongera ndayisubira kandi ndongera ndayisoma ngarukiriza muri Yesaya niho nagarukirije ubwo mbaye nk'usubukura naho nakongera nkahera wacitse nageze gukomeza kuyisoma ngo uyirangize se oya icyo gihe nahise mbona akazi hanyuma kubera akazi nakoraga byabaga biri ngombwa ko ngera mu rugo bwije nka saa tatu nkaba ndananiwe nkahita ndyama mu gitondo ndava mu rugo saa kumi n'imwe za mu gitondo ntabwo rero nabo nicyo cyatumye ntakomeza uravuze uti ku nshuro ya kabiri nyisoma nagigarukiye muri Yesaya kugera muri Yesaya muri Yesaya harimo ibitabo byinshi ni irihe tandukaniro riri uyisoma bwa mbere n'igihe wayisomye bwa kabiri nyisoma bwa mbere nari mfite amatsiko yo kuyirangiza ariko bwa kabiri nari mfite amatsiko yo kuyumva hari igihe kimwe mugabo umwe ari kugenda mu nzira ari gusoma ijambo ry'Imana hanyuma Pawulo aramubaza ngo mbese ibyo usoma ibyo wabyumvise avuga ngo ntabwo nabyumvise kuko ntafite ubinsobanurira urukumva yari ari kuyisoma nk'ikinyamakuru hanyuma rero nanjye nyisoma bwa mbere nari mfite amatsiko yo kuyirangiza nta kindi numvaga mfite ariko ubwa kabiri numvaga noneho nshaka kuyumva nicyo cyatumye nongera nkayisubiramo hari ibyo wasobanukiwe birenze uko wari wabisobanukiwe bwa mbere yego hari ibyo nagiye nsobanukirwa cyane cyane nk'iyo ndi no kubwiriza biramfashe kuko mba mfite amakuru y'ibyo nasomye buriya njya mbabazwa n'abantu rimwe na rimwe usanga yasomye nk'ijambo ry'Imana agasoma ngo Abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe urikumva akaba ari iryo ahindukira ngo Imana ngo Abedomu ngo ibakubise inkweto mu mutwe ngo abarazi ngo ibakubise inkweto mu mutwe ariko ntafashe ngo amanze afate Abedomu Imana yavugaga muri icyo gihe arabahuza gute n'abantu b'iki gihe
n'abanyarwanda b'iki gihe ese abantu ikubita inkweto mu mutwe ibaziza iki ese n'icyo umuntu yakora kugira ngo itamukubita inkweto mu mutwe uri kumva yuko rero nicyo kiza cyo kubara isomye ushaka kuyumva nshimye n'Imana kandi yampaye kuyumva Imana ihabwe icyubahe waruvuze ngo hari abantu utajya bemera nyine ngo basoma mbega warushaze bako hari abasoma imirongo imwe bakaba bayisobanura uko itari hari abasoma imirongo bitewe n'icyo bararikiye bitewe n'icyo bararikiye yego akawusobanura bitewe n'icyo ararikiye rimwe na rimwe rero niyo ari kuwusobanura ntabaza amakuru abanza ntabazi n'amakuru aheruka kandi kugira ngo usobanukirwe icyo Imana ivuze nuko niba ari igice ugomba gusoma icyo gice ukakirangiza iyo biri na byiza usoma iki kibanziriza ugasoma n'icyo ngicyo ugasoma n'iki gikurikira kuko nibwo uba ufite amakuru yuzuye yego ku buryo usoma igice cyose nyine ukacyumva ku buryo inkuru yose yumva iyo ariyo biragufasha kuko bituma ukompara ubuzima buri muri bibiliya ukabukompara n'ubuhari none nibwo kuko buriya umuntu ashobora kubwiriza weho ukajya wumva niweho ari kubwira kandi watazi ko ari nawe ari kubwira kubera iki uko ari kubivuga ari kuvuga ibintu byawe ariko bitewe n'iki n'ubusobanuro bwiza yatanze niho rero hava umuntu ukajya kumva ati burya ni njyewe wabwiraga niyumvishe mukozi w'Imana wabwiwe n'iki ko ari njyewe ntube nka wa mukecuru ngo agiye mu rusengero ahurirayo na pasiteri ngo yari afite ibyanwa hanyuma ngo arabwiriza ajya mu mwuka arabwiriza umukecuru ngo ararira hanyuma arangije aramwegera ati mukecuru nakubonye wari wafashwe ati mwana wati wahora niki ati nakwitegereza gukuntu uri kubwiriza ati nareba ubwo bwanwa bwawe ati nkibuke yahene yanjye batwaye akibuka ruhaye batwaye anyway nonese ngo boko igihe cyose tugiye ku twakira abavugabutumwa ababwirizabutumwa ngo batwigishe ya mu nsengero yaba hano ko n'ubundi batajya badusomera ibice byose akaza akadusomera nk'imirongo ibiri itatu akayidusobanura akigendera bako ntabwo ubutumwa babwuze buriya umwigisha w'ijambo ry'imana cyangwa se umuvugabutumwa muri rusange iyo asomye umurongo umwe cyangwa se ibiri cyangwa itatu muri cya gihe ari gusobanura asobanura yifashishije ibyo yasomye mu gice cya yes hanyuma rero iyo yasomye mirongo itatu kandi adafite amakuru yo mu gice cyose niwo haba kudupfunyikira yego harubyuka wakagenda arambure yabona umurongo uhuye n'ibyo ashaka agahita abasomera uwo ngo akigenda atazi ibyabanje n'ibikurikira rimwe na rimwe usanga yaranawusurinyeho yaba azi ngo arajya kubwiriza agahita ahera mu itangiriro kajya reba hahandi yasurinye yahinguka rero kuba ashaka kubahondesha akaza akabo bakubitisha mu gapfu mu gahwera kandi njya mbibwira abantu nanone reka mbisubiremo burya hari imiti bita ngo ni karumi yo gukaruma uburibwe uriya muti ni uwo gukaruma uburibwe ariko ntabwo ari uvura indwara abantu benshi abavugabutumwa bamwe na bamwe usanga bateye abakristo karumi ariko mu by'ukuri batabavuye indwara ugasanga icyo babashyizemo ni nko kubatera ikinya iteka iryo ari ryo ryose ikinya iyo kikuvuyemo n'ubundi bwa buribwe burongera bukagaruka n'ubundi ya ndwara ntaho yagiye irakomeza igakura rero niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu yaje yabwirije wahura n'umuntu ati byari bimeze gute ku rusengero ati twafashijwe wafashijwe n'iki wahora n'iki twafashijwe hari hari amavuta hari hari umuvugabutumwa nyine ni iki cyabafashije ukajya kumva umuntu ntiyafashijwe kubera iki yari ari mu kinya ariko umuntu wafashije mu byo bavuze ntacyo yatahanye rimwe yatahanye ambiance yari iri mu rusengero yes rimwe na rimwe ugasanga hari hari akagabo gato gafite impingikirane yewe karabwiriza we ugasanga yatahiye ko ari njyewe ubwo nshatse kwivuga kuko mfite impingikirane ugasanga yatahiye ko ari akagabo gato kari gafite impingikirane kazi kuvuga imana neza we ariko ugasanga nubwo kazi kuvuga imana neza ntacyo yatahanye yavuze
ni iyihe mpamvu nuko uyu muvuga butumwa yabateye karume yabateye ikinya ntago yabavuye yabateye ikinya ariko yanze kubaho umuti ni cyane rwose se ko niba ari ibyo ko gutera ikinya ari byo byezera ariko nanone nibyo abantu bashaka abantu bashaka ko batera ikinya abantu bashaka ko batera ikinya uzi yo mukubitanye n'umwigisho w'ijambo ry'Imana uzi gukanda icyaha neza usanga mu rusengero bameze ngo abantu barimo basinzira icyo bisobanura yamanutse ngo abavuze ngo bikuzimu ndabaramutsa namwe gete ndukiretse ngo namwe ndahari muri make ari kwiyabonesha hasi no hejuru kwa satani no kwa mana rero ariko haza uzi gutera ikinya haleluya intebe bakita bazifata bakazikubita ku mutwe uri kumva bamwe ati hobera abantu batanu babwire ngo Yesu arakiza ahubwo agahita hobera icumi kubera ari kugendera mu kinya ariko nta nibwo bwabuye nubwo atahanye ngo Yesu arakiza ariko ntiyakize ntago yakize atahanye indwara kubera iki yabonye ikinya ntago yigeze abona umuti Ene ngo kuri gushira mu biganiro ubwo ngo ndumva ko abadukurikiye hari cyo babashe gutoramo muri ibyo tuvuze aha ngo mu tuganira urambwe ko uyu munsi udufitiye ubutumwa ubutumwa tuzaniye ni ubutumwa kintu ubutumwa bumeze buto evo karame nubwo natangiye wabonaga ko mfite morali ariko nanone ubutumwa mfite nanone bwanteye gushishwa ubutumwa mfite burakomeye gusa nanone hahirwa ubwumva yarangiza agakora icyo Imana imutegetse kuko impamvu yo kuba Imana ibitanze ubu butumwa aba ari ukugira ngo abantu bahindukire yego bave mu nzira mbi bagaruka aho Imana ibashaka ijambo ry'Imana rivuga ngo niwanguka nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze ariko nanone Yesu yari rwana ravuze ngo niwigenzura ukiyinira ukamenya aho waguye wongera ugarukira uwiteka arakugirira ibambe hanyuma iyi mpamvu manjije kuvuga aya magambo imana irababaye ariko nanone bitumye satani nawe ubwe abona aho afatira abantu kubera ko abantu bakoze ibyaha hanyuma mu gukora ibyaha kandi baninira ijambo ry'Imana ugasanga Imana iravuze ngo uwasengaga rimwe asenge kabiri ariko kugira ngo asenge kabiri ahubwo na rimwe asengaga ntarisenge ugasanga Imana iravuze ngo Banyarwanda bakristo mureke ubusambanyi mureke ubujura ahubwo uwasambanaga n'umwe agasambana na batatu kavuga ngo mureke ubusinzi ahubwo uwanywaga sikoro akongeraho n'izindi ari ngiye kuvuga amazina yazo nibuka ko ntayazi kandi ntunani wanandenganya kutayamenya imyaka 30 ningahe maze harya mu kabari ni myinshi Imana ikavuga ngo mureke ishyari ahubwo ishyari uwarigiriraga umwe akarigirira abantu benshi manze mbwira abantu badukurikiye yuko satani ntiyakubasha uri umukiranutsi ariko iyo uri umunyabyaha satani abona aho aguhera yego reka nongere mbisubiremo satani ntiyakubasha uri umukiranutsi ariko iyo wavuye mu buntu bw'Imana ugakora ibyaha satani abona aho aguhera yego ndibuka igihe kimwe umuntu umwe satani bigeze kumwoherereza amahembe
amahembe baragenda amahembe bari bayatumye ku mugore ngo agenda afate umugore muri urwo rugo amahembe ahageze asanga umugore muri urwo rugo ari mu masengesho y'iminsi ibiri ahita afata ahita yanga kugenderaho afata umukozi kubera iki afashe umukozi nuko asanze uyu mugore ari mu bihe byiza byo gukiranuka ari mu masengesho muri make ariho uburinzi bw'Imana niko Dawidi yanditse muri za aravuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose aravuga ngo ndabwira uwiteka uri ubuhungiro bwanjye n'igihome cyanjye kinkingira Imana ishimwe kandi amen hanyuma niye mpamvu afashe uyu mukozi yamugeze wumva ikintu yuririyeho ngo yasanze yihebye we yarebye ubuzima bayemo n'ukuntu ari imfubyi ngo agahinda karamufata kamufasha amadayimoni ahita amusanga muri icyo gihe cyo kuba afite ako gahinda ahita amufata barampamagara njya kumusengera mageze amadayimoni aravuga ngo aba bantu turashaka yuko baduhe inzu yacu niba tayiduha turabica tubamare mbwira dayimoni ni mwebwe murabeshye twebwe tubahereho kubirukana twarangiza tugasigaraho mwavuye ubwo nari mbivugiye ndasenga amadayimoni aragenda reka ngarukira aho ngaho kuko sicyo ndashaka kugira ngo ngere kuri message hanyuma abantu Imana yarababwiye reka nongere mbisubiremo abantu Imana yarababwiye ariko banga kumva Imana yabwiye abantu irababwira inshuro nyinshi ibabwira inyuze mu bahanuzi ibabwira inyuze mu ijambo ry'Imana yewe bamwe ubwabo yarabisangiye Imana yabwiye abantu ariko abantu banze kumva rero Satani nawe bitumye afata umwanya wo kugira ngo abone aho yuririye ko banze kumva Imana nyemerera manza nsome ijambo ry'Imana yego ryo mu gitabo cy'abami igitabo cya kabiri cy'abami igice cyaho ni icya 21 umurongo ni uwa 12 igitabo cya kabiri cy'abami igice cyaho ni icya 21 umurongo waho ni uwa 12 hari ijambo rivuze ngo nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti dore ngiye guteza i Yerusalemu n'i Buyuda ibyago bikomeye bituma ubyumvise wese yumva amatwi avugamo injerere subiramo reka nongere nsubiremo aravuze ngo nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti dore ngiye guteza i Yerusalemu n'i Buyuda ibyago bikomeye bituma ubyumvise wese yumva amatwi avugamo injerere aha abantu rero iyi message njya kuyizana nabanjije no gutekereza ndavuga nti iki kintu kigiye gutuma amatwi y'abantu bayumva mwinjereri ni igiki nicyo kintu nahereye mvuga ngo abantu banze kumvira Imana umunyarwanda uzi ukuntu yaciye umugani yaravuze ngo uwanze kumvira se na nyina yumvira ijereri uri kumva muri make abantu banze kumvira Imana none bagiye kumva amatwi yabo acuramo injereri ibingibi Satani yafashe ingamba murabizi yuko akenshi na kenshi mujya mwumva ngo dusengere umwaka uyu mwaka ujya gutangira twasenze Imana iratubwira ngo uyu mwaka uzabamo ibihe bikomeye tugiye kumuzi yuko muri Ukraine hariho intambara ibiciro birazamuka bamwe na bamwe inzara irabica twumva ni ibihe bikomeye ariko ibihe bikomeye bigiye kuza muri uku kwezi kwa gatandatu byo birenze ibyo mwabonesheje amaso yacu
ibihe bigiye kuza muri uku kwezi kwa gatandatu birenze ibyo mwumvishije n'amatwi yanyu. Ibihe bigiye kuza muri uku kwezi kwa gatandatu bigiye gutuma umwana ahindukirana umubyeyi, nako si no kumuhindukirana gusa, ahubwo umwana azabona umubyeyi ntacyo akivuze. Ibihe tugiyemo by'ukwezi kwa gatandatu ni ibihe wewe ubwawe uzajya urebesha amaso ukabona isi yakubanye ntoya. Ushobora kwibaza uti ni gute mu kwezi kwa gatandatu? Ni urugero ngiye gutanga, ntago ari message yo. Mu kwezi kwa gatandatu mu gihugu hacitse igikuba kubera Theogene umwaka ushize. Yego, umwaka ushize. Yeah. Yaba umunyacyaro n'utaruzi Theogene uwo munsi yamenye Theogene. Yeah. Yaba umwana wiga kuvuga uwo munsi yamenye Theogene. Umukecuru yamenye Theogene. Utunze simate n'utayitunze wahuraga n'umukecuru ati mwana wa nyereka Theogene, nyereka uwo Theogene wapfuye. Kubera iki? Kubera umuntu umwe igikuba cyacikiye kubera umuntu umwe wapfuye. Uku kwezi kwa gatandatu Satani umva amakuru nkuzaniye, reka nongere mbigusubirire, umva amakuru nkuzaniye. Satani yahereye mu kwezi kwa mbere yiha intego yuko mu kwezi kwa gatandatu hari ibyo agomba kuzaba agezeho. Mu kwezi kwa gatandatu ntago yari yakabigezeho. Satani habaye inama ikomeye ivuga yuko Satani mu kwezi kwa gatandatu agiye gukora ibindi bintu bidasanzwe. Kanongere mbisubiremo. Ubyumva wese abyumve yitonze, narangiza nyuma yo kwitonda agira iyindi ngamba afata. Kubera yuko iki gihe tugiye kwinjiramo uku kwezi kwa gatandatu ni ukwezi, nabivuze ni ukwezi umwana azareba umubyeyi akabona umuntu ntacyo amumariye. Ukwezi kwa gatandatu tugiye kwinjiramo ni ukwezi uzajya ku isoko ugatinda kugerayo. Ukwezi kwa gatandatu tugiye kwinjiramo kubera ibyo muzumva n'ibyo muzabona. Bamwe amapantaro muzahindura intoboro. Ukwezi kwa gatandatu tugiye kwinjiramo abantu bamwe abagore muzahindura uko mukenyera. Muzahindura uko mukenyera. Ukwezi kwa gatandatu nongere nkusubiremo. Ukwezi kwa gatandatu mwumvishe igikuba cya Theogene mu kwezi kwa gatandatu umwaka ushize. Ariko ndakubwiza ukuri yuko ukwezi kwa gatandatu umugambi Satani afite nuko buri muntu uwo ari we wese uworoheje ukomeye hari ibyo agiye kubona birenze ubwonko bwiwe, birenze imitekerereze yiwe. Icyakora hari abahanuzi bagenzi banjye bajya bahanura ariko ntibatange umuti w'uko ikibazo kigomba gukemuka. Njyewe navuga ngo umuntu uwo ari we wese aze dushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, tumwambaze akiri bugufi. Dore turacyafite amahirwe yuko ukwezi kwa gatandatu haburaho iminsi mikeya. Turacyafite iminsi bibaye byiza. Ntabwo ari ukuvuga ngo babyumve, ntabwo ari ukugira ngo mbahabure, ahubwo ni ukugira ngo dushake Uwiteka. Kandi impamvu ya message aba ari ukugira ngo abantu bagarukire Imana. Ntabwo Imana yishimiye yuko abantu barira,
ntabwo Imana yishimiye ko abantu bagira umubabaro, ntabwo Imana yishimiye ko abantu bagira intimba. Ntabwo ari ibyo Imana ishaka. Ishaka yuko bayihamagara bakayibwira ngo tugarukeho, bakayibwira ngo tugarukeho. Kandi Imana ikugarukaho ari uko byagenze gute? Ijambo ry'Imana ravuga ngo nimukuri bishimwa mu bigawo muzaba nk'akanwa kanjye. Iki Imana idushakaho ni uko abantu bahindukirira Imana bagakura bagafata ibigawa barangiza bakabikura mu bishimwa, bakegera Imana bigishoboka kwibonwa. Dufite amahirwe ageretse ku yandi. Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Amina. Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Imana iracyari ku rugi. Weho nuyisanga, weho nuyishaka, weho nuyihamagara, ntizabura kukwitaba. Uzi ko hari ikintu Yona igihe Imana yamutumaga kujya kuburira i Nineve agashaka guhungira i Tarushishi, uzi ko yagezeyo akarangurura, yamara kurangurura umwami w'i Nineve agahita avuga ati ibi ntabwo bisanzwe, tugomba guhindura isengesho. Aravuga ngo mwisige ivu, mwambare ibigunira, ahasigaye duhamagara Imana. Ngo birangiye ibyago Imana yagateje i Nineve birahinduka, ibyago ntibyaba bikihabaye. Cyo dusabwa bantu bankurikiye, bantu badukurikiye, ikintu Imana ishaka ni ukugira ngo duhindure, ni ukugira ngo tuve mu byaha, ni ukugira ngo dukure ibishimwa mu bigawo. Reka abadukurikiye mbabwirire ijambo Evo. Yego. Munyamasengesho w'umugabo, fata umwanzuro. Senga wewe ubwawe use wisengere, wihane ibyaha byawe, nurangiza wihane n'ibyaha by'umuryango wawe, uwo ufite, uwaho ukomoka, n'uwaho washatse, nurangiza usengere n'igihugu. Mubyeyi mukobwa, ukimara kumva iyi mesaje, fata umwanzuro nurangiza. Mukobwa, mubyeyi, ndavuga buri munyamasengesho uwo ari we wese ahantu aherereye, fata umwanya usengere abukomokaho n'abagukomokaho. Kandi ntibirangirira aho ngaho, senga usengera n'igihugu. Impamvu mbivuze ni iyihe? Ihana ibyaha byawe, nurangiza wihane n'ibyaha bya bagenzi bawe. Ntuzi ibyaha, niba uzi ngo warasambanaga, niba uzi ngo warasambanye, ihana ibyaha byawe, nurangiza wihanire n'abasambanyi bagenzi bawe, turebe ko Imana yatugirira neza. Niba uzi ngo warasindaga, Imana ikaba yarakugiriye ubuntu, ihane ko wasinze, nurangiza wihanire n'abasinzi bagenzi bawe, turebe ko Imana yatugirira ubuntu. Dukeneye ubuntu bw'Imana, dukeneye imbabazi z'Imana, dukeneye kurengerwa n'Imana. Umva ukuntu ijambo ry'Imana ryavuze, ryaravuze ngo Imana itabereye maso umudugudu, abarinzi babera maso ubusa. Dukeneye ko Imana ari yo itubera maso. Amina. Dukeneye ko Imana ari yo iza ikaturinda, ikaturindira n'abacu. Amina. Ibi ndabivuga mbabajwe n'abari bubyumve bakagira ngo niko bisanzwe. Iki nicyo kintu kimbabaje Evo. Nicyo kintu kimbabaje cy'abantu bari bwumve ubu buhanuzi, bari bwumve icyo Imana ivuganye nabo, barangiza bakabifata nk'ibisanzwe. Reka mbabwize ukuri, ahantu uherereye aho ariho hose, ibi bintu ntabwo bisanzwe. Noneho mbikubwize ukuri, ibi bintu ntabwo bisanzwe. Reka nongere mbisubiremo, nshaka kugira ngo ndakubwiye ngo ibi bintu, iyi mesaje, ubu buhanuzi ntabwo busanzwe. Abantu nibasenge, abantu nibasenge, kandi we nibasenge batihanye, nibihane. Bihane. Abanyamashari bihane, abasambanyi ubusambanyi bwarenze bihane, abajura bihane. Uri kumva? Buri muntu uwo ari we wese mu byaha akora, abasinzi bihane, kubera yuko mbabajwe n'abantu Satani azaza, kuko ntabwo ari Imana izaba ihagurutse, abantu babyumve, ntabwo ari Imana izaba, ni Satani uzabuje. Mbabajwe n'abantu azaza agasanga bakiri gukora ibyaha, akabona urwaho rwo kubafatirana.
nicyo kintu kimbabaje mbabajwe n'abasambanya azaza agasanga bagisambana akabonaho yuririra mbabajwe n'abajura azaza agasanga bakiba akabonaho yuririra mbabajwe n'abibona azaza agasanga bakibona akabonaho yuririra mbabajwe n'abanyamashyari azaza agasanga bakifite amashyari akabonaho yuririra nshuti nkurikiye kano kanya ndakwinginze ndakwinginze reka uyu murongo reka nkusubiremo nindangiza nicaka mite mvuga ngo amen igitabo cya kabiri cy'abami umurongo waho igice cya 21 umurongo wa 12 igitabo cya kabiri cy'abami reka masubiremo nindangiza mpita mvuga ngo amen igitabo cya kabiri cy'abami igice cya 21 umurongo waho wa 12 haravuze ngo nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti dore ngiye guteza i Yerusalemu n'i Buyuda ibyago bikomeye reka nongere nsubire mahanga nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti dore ngiye guteza i Yerusalemu n'i Buyuda ibyago bikomeye bituma ubyumvise wese yumva amatwi avugamo injerere hanyuma nimudasenga mwitegure kumva amatwi avugamo injerere nirwe mbitindaho nimudasenga yego mwitegure kumva amatwi avugamo injerere imana y'amahoro ibane namwe amen ubwo rero umuntu wese arudukurikiye waba uri hano mu Rwanda waba uri Burundi waba udukurikiye muri Amerika hehe hose ukaba wumvise ubutumwa icyo usabwa ni ugusenga ni ukwihana no gusenga ni ibintu bibiri kwihana no gusenga hari ikintu Daniyeli yakoze igihe kimwe amaze kumenya ko Abisiraheli Imana yavuze ko bazamara imyaka 20 agiye kubona amaze 23 ngo arangije yingingo Uwiteka biravuga ngo yihana ibyaha bye n'iby'abagenzi be n'iby'igihugu ngo arangije yingingo Uwiteka ngo amaze kwingingo Uwiteka Imana ituma amaraki iravuga ngo ugihereye igihe watangiriye gushaka Uwiteka kwazamutse none niko kunzanye ibyo wasengeye nibyo binzanye muri make ndagira ngo nkubwire ngo gusenga kwawe kwihana kwawe ni kimwe kabiri gusenga kwawe ni icya kabiri nibyo bintu byose bishobora gutuma Imana ihaguruka ikavuga ngo guhera nonaha mpinduye imigambi yose yari ihari mfashe umwanzuro wo gukuraho ibintu byose naringambiriye niba abantu badukurikiye nta yindi mpamvu Imana ibitanze ubu butumwa nta yindi mpamvu haba haje iyi message ni ukugira ngo umuntu uwo ari we wese yihane namara kwihana ayinginga kuko ijambo ry'Imana avuga ngo gusenga k'umukiranutsi gukingura ijuru cyane cyane yasenganye umwete ariko gusenga k'umunyabyaha ni ikizira imbere y'amaso y'Uwiteka icya mbere kibanza rero ni ukwihana hagakurikiraho gusenga cya gatatu ni ugushyiraho umwete uri kumva ukanasengana umwete banyarwanda bantu mudukurikiye yaba abarundi yaba abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda abantu bose badukurikiye icyo usabwa ni ukwihana icya kabiri ni ugusenga icya gatatu ni ugusenga ushyizeho umwete naho bitabaye ibyo mwitegure kumva injerere mu matwi yanyu yes ngobo urakoze cyane reka tugushimire kubw'umwanya wawe uduhaye kandi abadukurikiye banyarukiye ku Baheburayo TV Abaheburayo bimeze bite baraho evo Baheburayo baraho turaho turaho tumeze neza nubwo wenda hari ibyo tubura ariko turaho biki mubura burya wenda reka mpereho nanagushimira ujya umfasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi Abaheburayo burya nta bikoresho tugira rimwe na rimwe nimujya mubona tutanakoze nta yindi mpamvu ni ukutagira ibikoresho ubwo ibikoresho ushatse kuvuga ni ibihe na interineti
Internete buryo igura make. Kuko internete byanga bikunze ndikumva mu bayibura ntabamo. Buryo njye ngira ikibazo cya kamera. Noneho kuri ubu ngubu n'abadukurikiye wenda banabyumvireho bampaye content reuse. Muri make bampanye. Bampanye kubera yuko najyaga nza wenda ukampa ikiganiro n'undi akampa ikindi n'undi akampa ikindi. Mbese muri make nkaba nazukaniza kamera. Ubu guhera uyu munsi nta kiganiro nemere kongera gushyiraho. Keretse nkikoresheje kamera yanjye. Nta kamera mfite, nta mashini mfite. Niyo mpamvu. Ngo hagira umuntu witanga gufasha kugura ibikoresho ukomeza umurimo. Wabikora yabakoze neza, yabaye. Ni ukuri kose yabashyigikiye umurimo w'Imana. Kuko buriya n'intego y'Abaheburayo. Ya mbere ni ubuhamya. Ubuhamya nimvuga ngo ubuhamya. Ntago ari ukuza gufata ubuhamya. Ahubwo ni ukumenya ugiye kuduha ubuhamya koko afite ubuhamya bw'ukuri ni umukristo. Yego. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ijambo ry'Imana. Ese koko uyu muntu ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana afite ubuhamya bwiza bwo kuba umukristo bwo kugabura ijambo ry'Imana. Icya gatatu ni ubuhanuzi. Ese ubuhanuzi koko agiye kutugezaho burakenewe. Uri kumva ko rero kuba ntafite ibikoresho hari icya mbere ubuhamya bwa buhamya bukenewe buri hano we abadukurikiye bakeneye. Rya jambo ry'Imana rikenewe bwa buhanuzi bukenewe. Cyokora wenda ngewe nzajya nza ku isezerano TV. Nuko rero niyo mpamvu uwabikora yaba agize neza Imana yamuha umugisha. Yego. Ngoboka urakoze cyane ndapiningaho nimero yawe kumva yifuza kuko yagukorera umugisha. Yego. Mukanamusengera ukamusabira umugisha nyine yabikora. Ntabwo uzi umugisha namusabira. Mana we namusabira umugisha. Namusabira umugisha. Hari ukuntu yongeye kugo iyo tujye gukora ikiganiro rimwe na rimwe sibye ko hari n'igihe dusengera inyuma ya kamera. Hari ukuntu tujya tubanza tugasenga. Noneho ubutaha najya njya gusenga nkamanza nkane. Nkana mbese mu isengesho najya nshyira mu mana uha umugisha runaka. Ngoba urakoze cyane reka tugushimire ubwo nimero ya ndayipingaho ngaho soza udusengera. Imana data wa twese uwera wa Isiraheli kandi Imana ikiranuka urera kandi urashoboye. Uno mwanya ubu bwari ubutumwa bwawe ariko kubwumva byonyine ntago bihagije. Ahubwo nsengeye iki gihugu cyacu, nsengeye abadukurikira. Ubu buhanuzi buravuze ngo ugiye gukora ikintu gikomeye gituma abantu bumva amatwi hacuzemo injereri. Ntabwo dukeneye ko mu gihugu cy'u Rwanda, ntabwo dukeneye ko abantu ku isi, ntabwo dukeneye ko abarundi abumva ururimi rw'ikinyarwanda, abadukurikiye abaribo bose, ntabwo dushaka kumva inkuru mbi ituma amatwi yabo acuramo injereri. Oya, turashaka umunezero, turashaka inkuru nziza. Niko Nahumu yanditse mu gitabo cye mu bice bibiri umurongo wa kabiri aravuga ngo dore amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro. Dukeneye amahoro mu Banyarwanda, dukeneye amahoro mu Barundi, dukeneye amahoro mu badukurikiye aho baherereye aho ariho hose. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro. Nongera mbisubiremo mvuge ngo dukeneye amahoro. Mana, niba nkugiriyeho umugisha, tanga amahoro, tanga amahoro, tanga amahoro, tanga amahoro, tanga amahoro mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nimufashe dushimire babahanga Relax Life Center. Muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi. Bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bagukorera imbonera hamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 2023 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp.